Yemwe abasubira iyo muva, ikuzimu kwa Nyamutezi, mukarekura umusaraba, ko muneshejwe. Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Ubwo utihanira gukizwa, ukaturira abantu gusa, ngo bakumenye kukijijwe, urushywa n'iki? Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Ubwo uri umuntu w'umwigisha, wigisha abantu iby'Uwiteka, ntubageze ku musaraba, wigisha iki se? Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Ubwo uri umunyangeso nziza, ushyitsa byose by'itorero, ntusohore ku musaraba, wizeye iki se? Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Ubwo uri umunyabwenge bwinshi, byose uzi no kubigenzura, kuyobewe iby'umusaraba, bikuvuye iki? Yesu ubwazagaruka aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amaso ate dufite ibyaha? Ubwo uri umunyesoni nyinshi, Utinya kwihana ngo ukizwe, wibwira ko ari uguhemuka, uzageza he? Yesu ubwo azagaruka, aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. Ngiki cyambu cy'amaraso ye, wirohemo wa mutindi we, he kuba agace wasigaza katuhagiwe. Yesu ubwo azagaruka, aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha. Yesu ubwo azagaruka, aje kwima ingoma ye, tuzamurebesha amasasate dufite ibyaha.